ubutumire mu bukwe bw'umuhanzi Ngabo Medar Jobert Meddy n'umukunzi we Mimi Mihefuru ukomoka muri Ethiopia bwari bwihariye buherekejwe n'ibyo watumiye agomba kwitondera kuva ubukwe butangiye kugeza buhumuje. Meddy w'imyaka 31 y'amavuko yakoze ubukwe bw'igiciro kinini na Mimi mu birori byabereye muri Leta ya Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tariki ya 22 Gicurasi 2021. Bivugwa ko bamaze imyaka 5 batangiye urugendo rw'urukundo rufite igice kinini kitamenywe na rubanda. Ubukwe bw'aba bombi bwitabiriwe n'abantu bazwi mu ruganda rw'imyidagaduro barimo abahanzi, abakinnyi ba filimi, ba nyampinga, ababyeyi, inshuti, abavandimwe n'abandi bashyigikiye intambwe nshya yatewe n'umuhanzi Meddy. Invitation y'ubukwe bwa Meddy yabonaga umugabo igasiba undi. Ni invitation y'urupapuro rw'umweru yanditseho amagambo ari mu ibara ry'umukara. Ifite imitako mu mpande ishushanyije ikoze mu ibara ry'umukara imeze nk'imirongo isobekeranye. Iyi invitation itangira yerekana igihe ubukwe buzabera, bavuga ko ari tariki ya 22 Gicurasi 2021 ahitwa The Hillside Estate ku muhanda wa 90 Mosley Road Cross Road Texas 76227. Ivuga ko abatumiye bagomba kugera ahabereye ubukwe saa 11 z'umugoroba ku isaha yo muri Leta ya Texas bagasangira icyo kunywa no kurya. Ubu butumire bunagaragaza ko kuhagera kw'abatumiye no gusangira cocktail byari byahawe isaha imwe, hanyuma saa moya z'umugoroba bakajya kwiyakira bari kumwe n'abageni. Gusa ntihatangazwa aho bagomba kwiyakirira. Meddy n'umukunzi we Mimi kuri invitation bamenyesha ko uwatumiwe yagenewe umwanya umwe w'icyicaro. Bati, twaguteganyirije ibyicaro by'umwanya umwe mu byubahiro byanyu, kandi mu gihe cyo kwiyakira hakenewe umuntu mukuru gusa. Meddy na Mimi kuri invitation bavuzemo ko nta muntu wemerewe kwifashisha telefone afata amafoto n'amashusho y'ubukwe bwabo. Aba bageni bakomeza bavuga ko ari ikizira kikazirizwa gufata amafoto n'amashusho y'ubukwe bwabo wifashishije telefoni. Bati, turakumenyesha ko ubujijwe gufata amafoto n'amashusho ku bw'ubuzima bwite bwacu. Abatumiye muri ubu bukwe barenze ku itegeko. Kuva mu rukera rwo ku cyumweru tariki ya 23 Gicurasi 2021, amashusho n'amafoto adasa neza abageni batifuzaga gusohoka yatangiye guherekanywa ku mbuga nkoranyambaga n'abatashye ubukwe bifashishije telefoni bagasangiza abandi. Ni amafoto n'amashusho agaragaza umunezero waranze ubukwe. Abahanzi baririmbiye mugenzi wabo uko umugeni yasezeye ku rungano mu ndirimbo y'umuco wabo muri Ethiopia n'ibindi. Ku cyumweru tariki ya 23 Gicurasi 2021, Mimi yanditse kuri konti ya Instagram abwira Meddy ko azakomeza kumuba mu biganza by'iteka ryose. Meddy bivugwa ko agiye kwinjira mu muziki w'indirimbo zihimbaza Imana, azwi mu ndirimbo zirimo nka Slow na wamusimbura igaragaramo Mimi barushinze n'izindi.